kuzana da wapi none se barabuze wa kintu wapi mwaribe Yesu ayeleo ibosio mwaramutse okay nari mbazaniye amafishi buri wese yagiye kugenda ashyiramo imyirondoro ye yandikeho n'indwara arwaye ndahita nza kuyatora nta kibazo buri wese yakiriye A few moments later. niba mwarangije nta kibazo mwaze ngari rwa mugenzi wawe habanze uyu nguyu ndi kubona bandiration urwaye gupfukagurika icakwaha no gupfukagurika twese wagabanyije imana ibyo ngibyo se yaje ese ubwo kugiye kwibabwira ni ngombwa se umuntu amenye indwara yawe nawe ubundi njye ndi muzima ma njye ndi muzima ibi ngibi nari kuvuga ntabwo ari njye ari kubivugira. A few moments later. muga ntabwo nakwisira ko ibintu nkabira wabivugira imbere y'abantu wiki none se ari ukubivuga mu mazina yabyo no kubihagurukana ukabivana mu rugo ukaza ukarenga umusozi wa mbere ukarenga wa kabiri uje kubizana ukagenda ukaza ubizanye kuri wowe ubwo icyagatetse ni muri bibiri n'iki ahubwo mbwira ikibazo cyawe kimeze gute nagiye kumva numva kamwe karatakaye saza bati kandi karataka karabati ndapfuye none rero ejo bundi nibwo nagiye kubona mbuye zitakariye rimwe wa mugabo ko warenganye byore okay ntacyo sa nkuzamura ukwaha ko turebe ukuntu ameze mbega ikibazo ufite ukuntu gikomeye okay cya kibazo kindi sasa cyo kimeze gute ikese kandi ntabwo uzi ikindi kibazo ufite nta kindi kibazo mfite si ikibazo cyari nk'ikiyera ngo nta kindi kibazo ufite se reba hasi hahandi se ari aho none uzi ko muganga byatangiye nagiye kumva numva kamwe karatakaye saza bati kandi karataka karabati ndapfuye none rero ejo bundi nibwo nagiye kubona mbuye zitakariye rimwe katurebe ukuntu wameze sasa do yewe ngo mbwire rero wa mugabo we amahirwe yonyine usigaranye namwe genda kwa muganga ushaka ibitaro bya danje bagucishe mu cyuma nabwo nakuhoye ujya guca no mu cyuma utarinda urusha abaganga babandi genda ushaka ahantu babaga amatungo bagucishe mu cyuma ayo maboko babanze bayakureho nta maguru bayakureho ibyo byubuze usigara uteye nk'icupa ry'amazi sibyo Yesu nta muti nta n'urukingo rw'iyo ndwara urwaye baho ese mugana n'akandi kantu twakora wenda hari ubundi buryo bushoboka rwose none se mugabo ni buryo bundi twakoresha birashoboka hari ukuba wajya mu bya bitaro nakubwiye hejuru nyine ubundi ukababwira bari kugucisha mu cyuma noneho bagakata umutwe nibakata umutwe rwose ikibazo ufite kizahita gikemuka ntabwo uzongera kugira icyo kibazo none se muga nzabona agira umutwe nkoko oya humura kuba nta mutwe humura wowe ni ukuvuga ngo urabona kubera ukuntu ukiri mutoya wowe niyo umutwe wacika ashobora kumera ubundi uracyafite imyaka mike cyane rwose wamera undi mutwe cyangwa se uwo uzagende bawuce koko nurangiza njye niwumva uramutse ugize ikibazo uzagaruke hano ku bitaro nta kibazo tuzakuvura rwose iki kibazo cyawe nzakitaho humura harakurikiraho witwa Abi
Abi ufite uduheri ku mabia ari Abi ufite uduheri ku mabia nini Azi ubwizino hamage Abi ngo agize ute afite ibi sha ongo nawe yageze ubwo niba yanahageze kabisa yawe yatashye Abi ufite umurwayi biki sha ongo umenya yarambiwe agataha kabisa yatashye Here is God. Okay. Sasa hakurikiyeho umuntu witwa Jagwa ufite ikibazo cyo kunuka mu kwari. We Jagwa. Nta muntu urano witwa Jagwa ufite ikibazo cyo kunuka mu kwari. Dogi nyine Jaguar ahari ariko nta kibazo ari cyo mfite rwose ngiye ntago ari icyo ngicyo ureba neza ntago ari ibyo nanditse ngo kunuka ngo muki oya Dogi reba neza rwose Ariko ngiye nibyo ndimo ndabona aha ngaha rwose. Kiretse niba ndimo ndibeshya wenda. Dogi urabona isuku mfite koko icyo cyago cyandanga koko reka wimbeshye soma neza cyangwa reka ntanga ubuhamya muvandi Yesu Kristo babyaye bishaka cyane biki uramwishe none se haba barateye harapfiriye magasa munyega Run. A few moments later. Okay. Ndabona ukurikiyeho bamwita Wellman ufite ikibazo cyo gufata ku ngufu abana b'abahungu. Yego ko ni njyewe. Mugani njyewe. Sokora kujya. Asuni ngoro je kare. Ari ijambo rimwe nshaka gusiga mbabwiye. Mumbabarire, sibyo mutubabarire mukore subscribe. Like. Ndashya ndi kwibagirwe. Ndashya. Mutubabarire we. Mukore like. Turabasabye subscribe ndetse na share. Ukande kunzogera n'ubyibagirwe. Turabasabye.